Mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose, turabasuhuje rwose abakunzi bacu, kandi tubashishikariza kugura ubutaka, ibibanza, amazu mu karere ka Rubavu rwose. Ushaka inzu yo kugura, ushaka ikibanza, ushaka gukodesha, nawe ubifite rwose ushaka ko ubigurisha, yaba ikibanza, yaba inzu, yaba gukodesha, uraduhamagara. Nitwe tubikora kandi neza cyane hano. Uyu munsi rero abakunzi ba Rubavu Buy and Sell channel ibagezaho amazu n'ibibanza bigurishwa mu karere ka Rubavu, mu mujyi wa Rubavu cyangwa se mu mujyi wa Gisenyi. Ibibanza bikoze ku mazi, mazu n'ahandi n'ahangaha watwandikira cyangwa ukaduhamagara cyangwa ukaza kutureba i Rubavu rwose, umujyi wa Gisenyi ni karibu. Uyu munsi rero Rubavu Buy and Sell twabazaniye inzu igurishwa. Nk'uko muyibona ni inzu nziza igezweho, muri izi nzu rwose zo muri ibi bihe zigezweho, zubatse neza kabisa mu buryo bujyanye n'igihe. Iyi nzu rwose nk'uko muyibona iherereye mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Gisenyi. Ku bahazi, uzamutse ugeze kuri stade cyangwa se ku majengo ukazamuka gato, ahantu bakunda kwita muri zone, ni aho ngaho. Ni iyo wari uri ku gipangu cy'inzu, ni metero nkeya kugera kuri kaburimbo. Iyi nzu rwose ifite ibyumba bitatu binini, ikagira salo, salamanje, ikagira cuisine yo mu nzu, ikagira na dushe na toilette ebyiri. Ubwo ni ibyumba bitatu na salo na salamanje na cuisine na toilette ebyiri mu nzu. Urumva ko ari inzu nziza ijyanye n'igihe, ifite ikigega cy'amazi, ifite parikingi y'imodoka enye zajyamo rwose. Ni inzu irimo amakaro yose, irimo parafo igezweho. Urabona ko ari inzu nziza cyane, ifite clôture nziza nk'uko mubibona. Imodoka zinjiramo eshatu cyangwa enye, twabara eshatu, imodoka eshatu zijyamo. Ifite igikari, ifite agakoni ko hanze na dushe na toilette byo hanze. Ni inzu nziza igezweho rwose, imeze neza kandi iri ku giciro cyiza, kuko iyi nzu buriya uyiguze ku giciro iriho iranakodeshwa. Buri ikodeshwa amafaranga menshi, abayirimo ntabwo ari ba nyirayo. Ushobora kuyigura urayituramo, ushobora kuyigura urayikodesha bakajya baguha amafaranga buri kwezi. Twayikatuye rero iyi nzu ubundi yashakaga miliyoni 25, ariko ubu twayigejeje kuri miliyoni 20 kuko dushaka amafaranga. Ifite ibyangombwa byuzuye, washimye rwose ufite amafaranga ni ukujya kugukorera mutation, ibyangombwa bikajya ku mazina yawe, inzu ukayegukana. Irashaka miliyoni 20 rero, twashakaga miliyoni 25, ariko miliyoni 5 zavuyeho. Urumva ko ari inzu nziza. Wowe ufite gahunda, ufite ubwo bushobozi rwose, gira vuba batarayigutanga, dore ko iyo nashyizeho inzu nk'iyi ngiyi ntabwo itinda, ni igihe gito cyane, kuko bari kuyisura benshi. Ubwo wabona ari iyawe rero. Dore inyuma ku gipangu ukuntu hameze ni uku nguku. Urabona ko ifite igipangu cyiza kijyanye n'igihe, n'inzu nayo ni nziza, iri ku muhanda mwiza. Noneho ifite abaturanyi beza, ugeze muri quartier rwose ngo nyiri maso yerekwa bikeya. Wahageze kwirebera quartier irimo, ni ahantu heza cyane, ahantu hatuwe kandi hatuwe mu buryo bugezweho. Amazu meza, amazi, umuriro birahari, umuhanda uragendetse, ni metero nke ivuye kuri kaburimbo. Rwose ni iyi nzu ni nziza. Yigure rero tugushyiriremo, uyikodeshe cyangwa uyigure uyituremo, kuko nawe niyo wayigura mu minsi mike ugayisubiza ku isoko baguha amafaranga menshi. Ni inzu nziza cyane rwose. Turabashimiye abakunzi bacu rero, mutwandikire, mukande na subscribe, mukomeze kugira ibihe byiza. Mwadukurikira kuri izo mbuga zacu na nimero zacu. Murakoze cyane.